twongeye kubaha kaze inshuti bakunzi ba Ngazi Young TV. Turi hano kugira ngo tuganire namwe uyu munsi. Dushimiye Imana ko yaduhaye uyu mwanya mwiza kugira ngo tubane namwe. Ndizera ko mumeze neza hano hose muherereye, n'imiryango yanyu n'imirimo yanyu, mwatangiye umwaka neza. Ndizera turabishimira Imana twese hamwe muri rusange. Natwe tumeze neza kandi turi hano twishimiye kugira ngo tuganire namwe ku bintu bitandukanye tuza kugenda tuvugaho. Tuzi ko neza namwe muzi, ariko mufite ikintu muzabivugaho kandi bifite icyo bizabibutsa ndetse n'icyo bizabakomezaho, kuko kuganira n'ugutyazanya no kwibukiranya kandi bizana imbaraga. Muri kumwe na Ndakangwa Stephanie, ndetse nta nubwo ndi jyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Kayiranga Justin. Yego, wasoza abantu bamaze kumenya noneho ndabasuhuza nanjye abantu bakurikiye Ngazi Young TV. Ndabizi neza yuko ibiganiro dutambutsa aha ngaha, habe ibiganiro nk'ibi, habe ubuhamya abantu bacisha aha ngaha, ndetse n'inkuru zitandukanye zigenda zinyura ngaha kuri Ngazi Young TV, zigenda zifasha abantu batandukanye. Rero nanjye ndabasuhuje, ndizera ko n'iki uyu munsi kiza kubafasha. Yes, ndizera ko muza gufashwa. Ngire ngo tugarutseho gatoya, twatangiye umwaka wa 2022. Bimeze gute wowe? 2022 ari igihe nshirwa nkashaka kuvuga 2020 gusa, kabiri nkayibagirwa. Kabiri hari ukuntu iri kwibagirana, ari ukuntu urimo ishaka gucika umuntu ukagarukira kuri 2020, ariko na kabiri nayo turayongeraho byanga bikunda kubera ko twayigezemo. Ariko ndikubona mfite icyizere cy'uko ibintu biza kumera neza. Yego, ya 2021 ntabwo yari mbi, ariko ntabwo yatumaga umuntu anezerwa nk'uko bikwiye. Ariko 2022 uko nyitangiye, ndizera yuko biza kuryoha cyane. Amen. Twizere ko nawe aho uri 2022, peu importe uko byagenze umwaka warangiye wa 2021. Yes, igifaransa cyinshi uko byagenze uko ariko kose, wenda wararwaye, wenda wararwaje, wenda business nizagenze neza, kandi koko muri rusange nta nubwo byari bimeze neza ijana ku ijana. Bivuze ko nanjye na 2021 itambereye nziza cyane nk'uko nabyifuzaga, ariko hamwe n'utuntu twinshi Imana igenda iduhishirira, twabayeho, twarariye, twateye imbere, byose byagenze neza. Ikiruta byose nuko Imana iturekeye igishoro cy'ubuzima. Hagati aho rero, ubwo bikimeze gutyo, hari ibyiringiro kuko 2022 tuzakora neza, tuzagera ku bintu byinshi kandi wumve ubyizeye. Hanyuma we na 2022 uyitangiye ute? Imigabo n'imigambi bimeze bite? Ngazi Young TV 2022 tuzakora ibintu, dufite akazi kenshi ngiye kugira ngo gakomeye, ni uko ari iby'abandi, ariko dufite akazi kenshi cyane tugomba gukora uko byamera kose, kugira ngo kandi nyine n'abakurikira Ngazi Young TV bayikurikira umunsi ku munsi batazagira irungu. Kuko nacyo ni kimwe mu ntego tuba dufite, ariko atari ukugira irungu gusa, kubarinda irungu, ahubwo no kubafasha kugira ngo twungurane ibitekerezo byadufasha kurushaho kubaho neza, no kubaho mu busabane n'Imana. Yego, mu by'ukuri niko bimeze. Buriya abantu baganira, umuntu wenda udafite amahirwe n'umuntu udafite umugira inama, cyangwa wiyima amahirwe wenda yo gutega amatwi abantu batandukanye, kuko ubu nyine ahantu umuntu yakura ubumenyi, aho wakura inama, aho wakura ni henshi cyane. Isi yaregeranye, abantu begeranye ibitekerezo byabo, barabipartaja ku buryo sinzi ko ari ikintu wapfa kwandika ngo ari umwana dufite mu rugo, noneho nk'iyo wamubwiraga ikintu yari yiga icyo gihe muri primaire, ngire ngo nko mu wa 5, noneho wamubaza nk'ikintu akumva nta kizi, agatekereza agatambwira ngo ask Google. Urumva ikintu rero kubona ugenda wasikiga Google uzajya igushakira igisubizo, kuko hari abanyabwenge benshi, hari abantu bari spirituel, hari ababyeyi, hari abavandimwe, hari ibitabo, hari indirimbo, hari ibiganiro, ibintu byinshi cyane bishobora kugufasha kugira ngo ikintu watekerezaga wibwira ko wenda ni wowe ukibonye bwa mbere cyangwa ni wowe kibayeho bwa mbere, no ntago ari wowe. Hari abandi bantu benshi kandi babiciyemo neza, so abajyanama barahari, bagenda basharinga experience bagiye babigiramo, n'uburyo babashije kubisohokamo, niba byari bikomeye cyangwa se byari bibagoye. So nawe rero kumugani ask Google izagufasha ibintu byose. Sahura na Ngazi Young, niba utarahura nayo usange tugiye kuganira ku kintu tugiye kuvuga uyu mwanya, uhita usanga kiguteye courage cyane. Kandi ntabwo twabara kubabwira ngo
bite no kugusoma ijambo ry'Imana. Yes. Ijambo ry'Imana rikuyemo Nayo igisubizo cya byose muri Google, ariko hari bayifite hariya wenda avuga ati nabuze ati nta kintu kibamo zamfasha kujya kuri iyo Google, burya na Bibiliya uyisomye ugasaba umwuka wera akakuyobora birashoboka. ubundi nicyo gitabo gikomeye kibamo ihumure ryose, kibamo ibintu byose, kibamo imbaraga. Yes. Ubushize ngire ngo turimo tuganira ku biganiro by'ubushize twabwiye abantu please muri comments zanyu mutubwire iki kiganiro tukite gute. Murashaka ko tuzakita gute? Nago ndabona abantu bagiye bavuga wenda amazina atandukanye, ariko turacyabiye basaba kuko turashaka kuzaba gifite izina twaganiriyeho namwe, akaba aryo tuzajya dukoresha. Uyu munsi rero turi kumwe na Justin Kayiranga nk'uko twabitangije kuva umwaka ushize, tugiye kuganira uyu munsi ku ngingo y'ingenzi cyane. Ni ingingo ntekereza ko abantu benshi tujya tugerageza kuyima amaso cyangwa se kuyima amatwi n'ibitekerezo, ariko ntekereza ko ari ingenzi mu buzima. Kubera ko muri ubu buzima burya abanyarwanda burya hari ukuntu bajyaga bavuga utuntu ariko ugasanga dufite igisobanuro kinini cyane, nubwo ari interuro ngufi bakavuga ngo kubaho ni ukubana. Kubaho ni ukubana, ukumva n'amagambo abiravuze kubaho kubana, ariko wajya mu busobanuro bwaryo wagerageza kuryinjiramo ugasanga iyo nteruro ifite igisobanuro kinini cyane cyagutse, ku buryo umuntu hari igihe umuntu abirangiriza ngo kubaho ni ukubana bikarangira aho ngaho, ariko ugasanga rimwe na rimwe yo kubaho ni ukubana ntago tuyubahiriza. Niyo mpamvu uyu munsi rero twahisemo kugira ngo tuze kuganira amagambo avuga ngo kumenya kugira imvugo y'urukundo. Kumenya imvugo y'urukundo. Si bivugitse Justin? Uyakoresha kagatembe baramba. Kabisa na pronunciation zako kabisa niko shaka. Ako gaterme nakamubwiye mu Gifaransa, haravuga ngo langage d'amour. Voilà. Ahubwo kungako. Langage d'amour. No kuvuga ngo turagira ngo tubiganiraho gatoya muri langage d'amour cyangwa mu mvugo y'urukundo mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Imvugo yuje ubugwaneza, imvugo yuje urukundo, imvugo yuje guca bugufi. Buriya ubundi mu kuvuga hazamo umuntu ahita yumvamo ibintu bibiri. Habamo kuvuga, habamo no kumva. Yego. Urumva? Harimo ako sinshaka kuvuga kumva gusa, donc gutega amatwi. Yego. Kumenya gutega umuntu amatwi. Noneho uri kuvuga akavuga, noneho icyo gihe imvugo y'urukundo. Langage d'amour. Noneho muri langage d'amour harimo amaparti menshi, ariko wenda uyu munsi tuza kugaruka kumenya ikintu twakwita kumenya kuvuga amagambo ahesha umuntu, atuma umuntu yiyumva ko ari uw'agaciro. Yego. Waba uvuga amagambo, urabizi ko amagambo yo guhana rimwe na rimwe asharira. Cyane. Nko guhana wicaze Justin cyangwa Stephanie yakoze ikosa, wenda ntari bumenye kuvuga izina ryaryo, ariko reka dufate ikosa yakoze. Reka wenda dufatire urugero umukozi n'umukoresha. Okay, reka noneho tureke n'abakozi bo hejuru, reka tujye ku mukozi wenda ugukorera akazi ko mu rugo. Sibyo waje wasanze urugero umwana yahiye. Birakomeye. Reba ubwo burakari, reba. Oya bakikubwira kuri telefone ngo umwana yahiye. Akaguhamagara ati boss ati umwana arahiye. Ukoresha uruhe rurimi kumusubiza? Bigenda bite? Noneho turashaka ngo twibukiranye, si uko mutabizi, murabizi pe, ariko twibukiranye ko ni byiza, ni ingenzi, ndetse ni iby'igiciro cyane, kwanza biri obligatoire kumenya kuvugisha imvugo y'urukundo mu gihe cyiza nyine cy'urukundo, cyangwa mu gihe habaye ikosa. Urabizi Justin, nk'umwana wenda dufashe urundi rugero, umwana wawe aje yatsinze akaba nk'uwa mbere mu karere mu bizamini bya leta, wenda reka tugarukire mu karere cyangwa mu kigo cyeda, akaba uwa mbere muri troncome, akavuga ati umwana wa mbere ni umwana witwa Inema. Amen. Naringize ngo nuvuga ngo amen. Oya ndayivuze. Niyo abaye uwa mbere mu kigo cye, mu bana biga imibare, abana biga ibintu runaka, niwe wabaye uwa mbere cyangwa mu karere. Uwo mwana umukoresha yihe mvugo? Mwana wanjye naribyaye. Ni iki kintu gihita kiza? Ati ubundi narakubona. Ati
ati ukinavuka narakurebaga avuga inti ariko uyu mwana hari utuntu wakoraga nkabibona ugatangira no kumuratira abandi nawe mwicara ukamushehisa ukamufata ku bitugu ukamuhobera ukamusoma ukamuha gift ukamusohokana by'umwihariko ukamwicaza ukamubwira uti rero buriya uri umukobwa w'igiciro umukobwa mwiza ubutaha noneho uzabigenze gutya urumva ukuntu donc ubu ufite icyo kintu ndacyitanga ufite affection yuzuye witeguye kumuha kubera icyo kintu yakoze cyakunejeje uba wuzuye amagambo y'urukundo gishika bakiti gishika ni nk'icyo ukumva mbega wabuze ikintu wakora gishobora quelque fois kuko aba ari n'umwana muto ya wenda atari bubashe kumva expression y'umutima wawe ugerageza gukora noneho icyo nakwita nk'amageste ari bumwereke yuko wanezerewe kubw'icyo yakoze noneho rero harageze umwana X noneho ntiyabashije gutsinda si no gutsindwa gusa noneho yatsinzwe cyane uzi ko aba gutsindwa cyane hari gutsindwa hari ukuntu bajyaga bavuga ngo ugasanga umuntu yagize umwanya uruta amanota yagize ego umwanya wo ukaba ufite imibare yambaye wa 43 afite amanota 29 ukabona umwanya niwo ufite imibare iri hejuru cyane aho ngaho rero ikibazo gihita kivuka icyo gihe rero uri mu bandi babyeyi cyangwa ntiwabonetse wenda wagiye mu kazi uratashye nimugoroba uhamagaye abana ati munzanire birote turebe ugasanga umwana yabaye uwa nyuma ese uwo mwana akwiriye kubwirwa gute akwiye kuganirizwa ate niki cyamukura muri icyambere afite isoni cyakabiri arababaye kuko nawe yararushye urumva yarakoze yari yagerageje nyine ukwangana uko areshye ariko mu by'ukuri ese urwo rurimi hakenewe ko umubwirana imvugo y'urukundo kubera ko kenshi tugira iryo kosa abantu surtout ku babyeyi yabona wagize nk'ayo manota mabi bitagenze neza agatangira akavuga ati ariko ubundi ubwenge wo gukora ariko iwacu twebwe abiwacu bameze gutya rimwe na rimwe ugasanga niba ari ababyeyi babiri utangiye wowe kwivuga ngo iwacu uko twebwe twabaga ba mbere ese niba ari ngewe umugabo ndi kubwira umwana ngo iwacu uko twabaga ba mbere harya ubwo nashatse kuvuga ko kuba yagize amanota mabi yabikuye kuri mama we ni ukuvuga iki urumva ko deja utangiye no kwataka n'undi muntu utangiye kwataka umuryango utangiye kwataka utangiye kwiyataka biba bikwiye rero yuko tugomba kumenya yuko nubwo byagenze gutya ariko ejo hari andi mahirwe ahubwo mutegurira ayo mahirwe noneho hari ejo yego sibyo we gutangira kumwata kumubwira ngo ibi ngibi n'ubundi wowe mbona uri indangare se ubundi kuki mwicaze kubera ko ngiye reka nifatireho urugero ndangiza primaire ndari mpagaze neza vraiment ngeze muri secondaire ibintu birampindukana mbona ikibuga kiracuramye kabisa kiranyerera neza ndavuga nibiki nanjye ubwanjye naratunguwe ndavuga nese ningi ibyo muri secondaire kuki navuye muri primaire ndi umuhanga pe abantu bose ko akunda umva twe twarangije primaire ari ukuntu uyo watsindaga ikizame cya leta quartier yose yabaga ibiza yego bakamenya bati umwana wo kwa runaka yatsinze cya leta kuko urumva amanota bayamanikaga ku karere twebwe byari none ku karere ntago byari bikiri kuri ministere ku karere ukagenda ukareba ugasanga bakumanitse n'izina ryawe ko watsinze ugasanga abantu bose muri quartier babimenye umwana wo kwa runaka yatsinze so ngenda mfite iyo iryo shema ry'uko abantu bose bamenye ko natsinze none ngira amahirwe bampa ikigo cyiza muri Troncome ngizeyo rero ibintu biranga biricurika ngerayo ibintu biramvanga so igihembwe cya mbere ngira amanota atari meza pe ntabwo nari ndi buresheke ntabwo nagize ya manota donc numvaga yuko ari yankwiye epuye ngeze mu rugo mama arabireba kubera ko urumva igihembwe cya mbere nari mfitemo n'ubwana bwinshi buri gihe nkumva ndashaka gutaha buri cyumweru nkumva nataha buri weekend mbega nkumva buri munsi nataha nkajya mu rugo kubera ko numvaga ari ibintu biri kunjena kuguma ku ishuri nkabona ubuzima bwo ku ishuri kandi ari ubundi nzi nasize mu rugo ntangira kumva ibintu bitangiye kumbana bibi cyane birashaririye epuis ikintu cyabayeho ni iki nk'uyu ayo manota mama aranyicaza arambwira ati rero urabona ko wagize amanota mabi
mu by'ukuri ntabwo aya manota ariyo twari tukwitezeho. Ariko kiriho ni kimwe, anyereka ABCD amakosa donc yabayeho yatumye ngwa muri uwo mutego wo kugira ayo manota mabi. Yego. Aranyereka ati ibi bintu byo gukunda gutaha bituma utakaza umwanya ntiwige. Gerageza wihangane. Guma mu kigo. Ugume ku ishuri, wicarane n'abandi, ukine n'abandi, umenyere. Sibyo? Urumva nyine wenda hazagamo n'akawucura ko kumva yuko nshagora imuhira. So ariko agerageza kunkaruma anshyira ku murongo, anyereka yuko nubwo natsinzwe ariko nta gikuba cyacize. Yego. Kuko urumva nari ngeze mu mwanya ntigeze mbaho ubundi. Urumva niba waraga mu myanya ya kangahe ugasanga bise byikuba nka kangahe. Imibare noneho y'imyanya igaruta amanota. Amanota yarakiri hejuru y'imibare. Ariko urumva niba warabaga muri primaire uvuga ngo ujubo wa kabiri ugasanga ibintu bise byikuba mu 10 na kangahe bitugira ubwoba. So aranyicaza arambwira ati yego nyine umwanya wabaye mubi ariko amanota ndabona nta kibazo, ariko aya ngaya nayo wayarenza ndetse n'imyanya ukayivamo. Yego. So agerageza kunyereka yuko nubwo nyine ikosa ryabayeho ryo gutsindwa agerageza kuzana ubugwaneza, urukundo, amagambo angaruza ubugwaneza ko nanjye ubwanjye natashye mfite ubwoba. Numva nahunganye mvuga se none biragenda bite ko ngiye gukubitwa bwa mbere. So ariko anyereka yuko nubwo habayeho gukosa no kurangara ariko bishoboka ko nshobora kubikosora. Je te dis la vérité, mu gihembwe cya kabiri wahise uhindura, byarahindutse. Bien, mpita mbona hamwe ushobora gukora nko kudepasa abanyeshuri nka bangahe, hamwe n'abarimo bavuga ati uyu mwana byagenze bihindutse bite. Numva nta muntu utaratunguye ku buryo nageze mu rugo numva n'abandi fier yo kwereka mama bilete mu gihembwe cya kabiri. Arambwira ati wabonye bimwe nakubwiraga. Kubera ko yabanje kuntegura, ariko iyo ntaha agatangira akantuka akanyataka akanyuka inabi, ndashobora guhita ntakara burundu noneho sinongere no kugira icyo mbasha gushyikira. So nicyo ngicyo turi kwerekeza muri n'uwo mujyi. Nuko niko bimeze, nukuvuga ngo amagambo y'urukundo akenewe ahantu hose. Erega ikosa nagwamo nawe waregwamo. Yego. Ririya kosa umukozi wo mu rugo yaguyemo nawe byakubaho uhibereye. Umwana yashya ari wowe umufite, umwana yavunika wari uhari, wakora ku kabati ibintu byose bikavamo bikameneka. Ibyo bintu byose birashoboka. Muri icyo gihe kumujya wumva nawe ukeneye nk'umuntu uguhumuriza, it's okay, nta kibazo, humura, nta kibazo, ibintu nibishakwa tuzabona ibindi. Aba ari kujya ubwira n'undi muntu. Voilà. Kubera ko birafasha. Kuko uwo muntu rega nawe ntabwo yari yishimiye gukorera iryo kosa. Ntabwo ariyo tendance yari afite, ahubwo nyine ni impanuka byamushikiye nawe nta kundi yabigenza. Yisanga ibintu byabaye, kandi nyine ikintu cyabaye ntabwo ari nka cassette cyangwa CD cyangwa flash usubiza inyuma gakeya ngo byongere bitangire neza, usubize ku murongo. Ntibishoboka. Ntabwo ari muri studio ari kuri recordinga ngo murakatinga yongera abisubiremo bundi bushya. So birabaye byarangiye. So icyo rero ni cy'abantu dukwiriye kumva. Twe guhita twumva yuko umuntu kuba akosheje tugomba guhita tumukankamira tumubwirana uburakari bwinshi, ahubwo tugerageze tubanze twebwe tworohe. Kuko nyine byongeyeho nk'abakristo noneho Bibiliya dusaba kuba abagwaneza muri byose. So amagambo yuje ubugwaneza. Nahoze ndeba muri Bibiliya nsoma amagambo atandukanye. Nza gusoma icyanditswe kiri mu Befeso. Ndatekereza Befeso ibice 4 umurongo wa 29. Duhere ku murongo wa 29. Aravuga ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi, kugira ngo riheshe umugisha abaryumvise. 30 aravuga ngo kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Hanyuma 31 rero niho ruzingiye ngo gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo. Mu yandi magambo donc nubwo nyine hashobora kuba habaho ibyo bintu byari byo byose, yego, ariko ikintu cyitwa gusharirana cyangwa se uburakari, ya reaction iturutse kuri ku buryo uri kwiyumva ako kanya, bajya bavuga ngo nuba wishimye cyane ujye wirinda kuvuga, nubu nababaye cyane wirinde guhita uvuga.
ubanze donc wanarize kuko njye biri bavuga ngo nujya kuvuga ijambo ngo ujye hanze ukaragura ururimi niba ari 7 ngo ku buryo donc ujya kurisohora uzi neza na impact rishobora kuza kugira haba ku baryumvise ndetse nawe ubwawe no kuri wowe ubwawe urivuze kuko nyine hangane bavuga ngo mugirirane neza mugirirane imbabazi mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Yego. Mu yandi magambo ko umuntu yakosa ntabwo igikuba cyacitse. Twige kubabarirana. Yego. Ndatanga ka experience gatoya tugimara gukora ubukwe ngiye na madame. Ikintu cya mbere cyatubayeho mu buzima twamenye ibintu. Ibintu ababyeyi babaye mwatangiye kumena Stephanie dore ngo turamena ibirahure dore ngo so ndicaye akameza gateretse imbere yanjye kariho ikirahure nari ndimo nywa amazi so abangize gutya ngiye mu guhaguruka kwa kundi uri gucengeza n'ibirenge mu nkweto ugahita ukoma akameza ikirahure kikakiguye hari so nibuka ko madame niwe wamenye ikintu bwa mbere yamenye ijage et puis dutangira kuvuga ni ibiki biri ko noneho bukeye nanjye ndakimena mena ikirahure umukozi wacu nawe bukeye amena ikindi kirahure ikintu cyatubayeho naricaye ndamubwira nti ntubwire nabi ko natwe byatubaye twese twarabimenya nimwe mwabitangiye muri make ngo turi guhabwa ikaze mu rugo so tumwereka ko nta cyabaye ariko tumwereka ko kandi nyine agomba kwirinda kwigengese so byaradufashije ubwaje kuko n'umukozi ubwe yashobora guhita agira ikibazo akavuga ati none barayakasa amafaranga ariko tumwereka yuko ari bisanzwe kuko umuntu wari we wese yabimena so mu yandi magambo ntabwo kuba umuntu ari umukozi cyangwa se kuba umuntu agukorera bimwambura ubumuntu sibyo ntabwo bimwambura agaciro nk'ako wowe ufite nk'umukoresha we uko yaba ameze kose njya mbivuga uretse no ku bakozi bo mu rugo n'abakoresha bo hejuru hari igihe umukoresha wo hejuru yumva yuko kuba gusa ari hejuru yawe muri titre cyangwa se no mu mushahara akumva yuko wowe agomba kukugaragaza gati kuko ngo akuyoboye muri departement runaka mukoreramo kuko utakoze iki ngiki kuko wakerewe gutya agahita avuga ati wowe n'ubundi mba mbona nta n'ikintu mariye kampani yacu so ntabwo ibyo ngibyo biba bikwiye kubera ko ushobora kumubwira gutyo na process y'ikindi mwari murimo agahita ananirwa kuyikora. Yego kabisa. So business yose mwari muri kuraninga ugasanga error imwe akajambo gato yukoze gatokoje business yose ibintu byose mwari muri processinga bise birangira bibaye ubusa ugasanga bifashe nk'andi mezi 2 yo kongera kwisuganya. So nibyo ngibyo rero twige kugira ubugwaneza ku bantu bose umuntu tumubone nk'uw'agaciro kubera ko njye mbireba nkabibona nk'umuntu y'umubwije ubugwaneza dizoreka nkwereke nk'urugero ushobora gufata umuntu umukecuru wibereye aho hepfo mu cyaro none tuve no ku mukozi n'umukoresha wibereye aho hepfo mu cyaro utazi no kujya muri hoteli uko bimera wowe ufite ubwo bushobozi so ukagenda ukamubwira uti mukecuru ndashaka ko tuganira ndashaka ko dusangira ukamufata ukamuzana muri hoteli runaka mukicara mugasangira donc ukamwereka ko nawe ibyo bintu donc atabihejweho nawe yarabigenewe ntabwo ushobora kumva uburyo anezerwa akagusabira umugisha kubera ko aba ubumweretse ko burya nawe kwicara muri hoteli birashoboka byamubera hari igihe ubundi abona akabona abantu bicaye muri hoteli bambaye amakote n'iki ariko ukamuzana n'agatenge ke n'iribaya rye yagakenyeye n'akitero gutya mukicara ukamubwira utahangane muri convention dore ngiyi ni fanta muri convention yinywe rwose wumva unezerewe warangiza kandi rwose ukamubwira uti nta kindi nagira ngo nawe wumve yuko dusangire tube turi kumwe uyu mwanya nawe ukumva yuko convention yagenewe ba ministre we kumva yuko convention yagenewe ba runaka oya twese ni ibyacu upfa kuba uri umuntu ikiremwa muntu cyose imbere yawe kigira agaciro kangana kigira agaciro kangana kandi ibi bintu reka tubivuge Stephanie tubivuge mu nsengero mu nsengero quelquefois muri no minsi reka ariko tunabivuga ubona ko babandi batishoboye batagifite ijambo cyane mu nsengero zimwe na zimwe ugasanga wa wundi ucishijwe bugufi nyine siwe muntu wo kubibwamo
sibyo reka tunguye nk'urugero njye nshobora kubona Stephanie kuko Stephanie afite amafaranga ko Stephanie ari umukire kavuga ni reka njye Stephanie mushyira 15,000 reka mugenere gift wenda nkavuga urugero Stephanie afite imodoka kavuga ni bo Stephanie kugira ngo mfate umutima we reka muhe wenda 20 mubwira ko ari ka essence muguriye uri kubyumva Stephanie utunze iyo modoka kuko nubundi essence asanzwe ayigura azabona nk'ibintu bisanzwe aho merci beaucoup Stephanie merci Justin wakoze kungura ka essence ariko ufashe bitanu kabi wa mukecuru wundi ukennye wa wundi ubona ucishijwe bugufi cyangwa wa mwana w'umunyeshuri uri muri eglise ntabwo ushobora kumva uburyo gusabira umugisha kurenza undi wahaye 20,000 akakwira merci binarangiriraho ntabwo ngira kubyo ariko kubera iki dufite intege nkeya zo kumva yuko uwo nguwo wo hasi ntacyo tuzamubona mejo hazaza okay ufite dufite intege nkeya zo gusharinga urukundo ngo rurenge urwego tugezeho n'abaturi hejuru ahubwo ngo turusuke rumanuke rugende rugere no kuri babandi bameze nkaho bibagiranye no kuvuga ngo urukundo rurakenewe ku muntu uwo ari we suko wenda abafite amafaranga nkuko warubivuze badakeneye urukundo bararukeneye mu by'ukuri ariko reka rwe kugarukira aho tugera reka rugende rumanuke mugani wa Bibiliya niyo yavuze ngo amavuta yarasutswe ku mutwe ngo Aroni ngo aramanuka agera no z'imyenda ye no kuvuga ngo izo mbaraga z'urukundo zirakenewe kandi zikenewe niyo wenda tutakora gift zikenewe mu mvugo nziza mu mvugo nziza reka noneho tugana ku musozo reka tubwirane ko akamaro ko kuvuga ikintu cyiza akamaro ko kubwira umuntu ikintu cyiza icyambere wowe ubwawe urimo kubivuga bigufitiye umumaro impamvu bigufitiye umumaro nuko mu mateka y'umuntu mu mateka yanjye na Justin ntago azigera ntekereza nk'umuntu wamubwiye nabi urumva kandi iyo utekereza neza y'umuntu buri gihe umutekereza mu buryo bwiza ako ni akamaro keza gatuma umuntu agomba kubwirwa neza icya kabiri kubwirwa neza bikura umuntu mu ntege nke kubwirwa neza bikura umuntu mu ntege nke ni ukuvuga ndavuga ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana kubwira umuntu neza bimukura mu ntege nke wenda intege nke zo gufata imyanzuro ye umuntu ashobora kuba afite intege nke zo kumva yaracitse intege kumva ko nta kintu ashobora mubwira ati se Justin wazakoze ikingika ntabwo nabishobora ariko iyo umwegere ukambwira ati Justin ariko uzi ukuntu uno munsi wacuranze neza kandi wenda yakoze kuri piano bari nko gukora nka check sound ukumva aracuranze umuntu ararimbye se piano nako Justin burya uzi gucuranga piano gucuranga bigezaho avuga ati reka ntabyo nzi biriya nibyo abamima n'abantuzi ati hoya ukambwira oya buri uzi gucuranga ejo uzaze tujye muri repetition turebe yaza ukamwegereza piano akaririmba wenda abantu bataza no kugira ngo twavuye mu gisata cy'ibintu bijyanye n'uruganda rw'umuziki mu Rwanda turacyarimo ariko turashaka kubabwira ngo uyu mwaka dutangiranye amagambo y'urukundo niba hari abantu mukorana umurimo w'Imana ubona bafite intege nke zivuye wenda ku mateka yabo uko ari abantu bafite amateka yo kuba bataragiriwe urukundo kubera babuze ababo kare cyangwa kubera ko hari n'ababyeyi batajya baha abana babo urukundo kandi bariho turakwinginga kugira ngo wegere umuntu umubwire amagambo y'urukundo umubwire amagambo amuhesha agaciro kubwira umuntu ijambo amwubakamo icyizere ati nanjye burya koko birashoboka kuvuga neza byubakamo umuntu icyizere 100% ku buryo udashobora gutekereza ariko kubwira umuntu ijambo ribi riramutaba hano mu migani narwara no kuzamuka ubukubise hano mu migani 16 ku murongo w'10 haravuga ngo amateka ameze nk'ay'Imana aba ku rurimi rw'umwami ntabwo ijambo rye rigoreka imanza amateka baba bavuga hano ntago ari histoire ntago ari histoire donc ni judgment ni jugement z'umwami urabizi ko umwami ajudginga akoresheje ururimi n'aba judge basanzwe bakoresha amateka nyine tugomba kuyumva nkuko twumva ngo iteka rya president ngo iteka rya ministre ryasohoye gutya na gutya ujye ubona ko wenda nyuma y'ibyumweru bibiri dukunda kuba dutegereje imyanzuro iva mu nama y'abaminisitiri ivuga ati ku bijyanye na covid ni naho abantu benshi bagarukira ntibajya no gusoma n'imyanzuro y'inama y'abaminisitiri ariko ugasanga bavuze ati ingendo
ziremerewe guhera saa 10 za mu gitondo kugera saa 3 za nijoro, ibintu byose biba bifunze. Saa 4 buri munyarwanda aba ari mu rugo. Iryo ni iteka ryavuye mu nama y'abaminisitiri. Bibiliya nayo iravuze rero ati amateka y'umwami ajya ava ku rurimi rwe, ijambo rye ntirishobora kugoreka, ntago rizamo ikibi. Niba umwami ashobora kujanjinga, nawe uri umwami kuri mugenzi wawe. Ijambo umubwiye rishobora kumuha gutera intambwe nyinshi mu buzima bwe, cyangwa ijambo umubwiye rishobora gutuma atera intambwe irangiza ubuzima bwe. Rero ahantu hose waba ukorera, niba uri umuramyi mu buryo bw'abaririmbyi, niba uri umubyeyi, niba uri umushumba, niba uri umuvandimwe w'umuntu, niba ukorana n'umuntu muri business runaka, niba uyoboye abantu mu kazi mukora, ahantu hose waba uherereye, urwego rwose waba uriho, gerageza kuvuga imvugo y'urukundo, kandi muri iyo mvugo y'urukundo gerageze kuvuga amagambo ahesha mugenzi wawe agaciro, ku buryo ejo umuntu azajya avuga ati shanjya nibuka hano hantu ngeze no kubera amagambo Justin yambwiye. Ibyo bintu ntibigira ukuntu bisa, ntako bisa. Ngiye icyo nsorezaho ndagaruka cyane ku ijambo riri muri Yeremiya igice cya mbere. Buriya tukunda kugisoma ariko tukagarukira kuri nakumenye ntarakurema mu nda ya mama. Ariko hari umurongo buriya nkunda cyane, uri murongo waho wa 9, aravuga ngo Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Hey, come on. Iri jambo hari igihe nanjye mvuga ikintu ngahita mvuga ariko iki kintu mvuze ubu na amagambo y'Imana asohotse muri nge. Hari igihe umuntu avuga ikintu akavuga ariko iki kintu mbwiye mugenzi wanjye ubu bakimbwiye naba ameze gute. Ubundi amagambo ujya uvuga ujya wumva yakuryohera nawe bayakubwiye cyane. Ubundi ni gutyo umuntu yishyira ku munwa, uhamanya n'umutima wawe kuri iryo jambo koko n'Imana ryishimiye. Donc kuko mu yandi magambo kubwira Yeremiya ngo nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, ni nko kuvuga ngo nuvuga ujye umenya ko ari nkaho ari ngiye uvuze. No kuvuga ngo mu yandi magambo bivuga ibintu byinshi. No kuvuga ngo nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Amagambo yawe Stephanie agomba kuba ari amagambo avura. Agomba kuba ari amagambo y'Imana, n'ubundi ni amagambo aravura. Imana yivuze ngo yohereza ijambo indwara zigakira. Wagombye kuvuga ijambo rikiza. Umuntu yararemerewe mu mutima akumva araruhutse. Sibyo? So tugerageze rero twumve yuko Imana yaduhaye amagambo meza yo kubwira abantu. So reka rero ariyo dukoresha kurenza uko twakoresha amagambo yo kubasenya no kubakubita hasi. Amagambo y'Imana Bibiliya ivuga ngo ijambo ryanjye ngo ribe muri mwe rigwiriye, ngo rifite ubwenge. Nituba dufite ijambo ry'Imana rigwiriye muri twebwe kandi ryuje ubwenge, ntabwo tuzavuga amagambo asenya imiryango yacu, ntabwo tuzavuga amagambo asenya abo dukorana. Reka amagambo Imana yashyize muri twebwe twe kuyarenga ngo ahubwo tuvuge amagambo y'uburakari ngo kubera ko oya. Niba umuntu yakosheje kwa kundi wifuza umuntu kubwira ati sorry ihangane nta kibazo rwose, ariko nawe ujye uhita wumva iyo ubonye umuntu wakoze ikosa ujye uhita wumva ko ari kugomba kumubwira. Umuntu nakosa uhite wishyira mu mwanya we, umere nkaho ari wowe ukosheje kwanza. Uvuga uti ibu ngo ari ngiye unkosheje, nakwifuza iki kuri mugenzi wanjye, nakwifuza iki kuwo nkosereje. Numva ari uko nguko. Ngire ngo twasoreza ahangaha iki kiganiro cyacu tuvuga ngo reka amagambo y'Imana abe muri twebwe agwiriye afite ubwenge, kuko ni Imana yadushyizemo kugira ngo abere abandi umuti, abere abandi humure, abere abandi inkomezi, abere abandi akabando bashobora gufata bakazamuka. Nubwo waba warugeze hasi kabisa uvuga uti noneho turifuza ko ubwira umuntu ijambo rikamubera ubuzima. Murakoze cyane gukurikira Ngazi Young TV, naho utaha. Bye bye.